Uyu musore gasore ategeka na Patrick Byukusenge niba baje mu imbere ariko mbona batishimye. Ntabwo ari ugukina nk'umunyarwanda huko wari gukina nk'ikipe yabo bakinnyi ba bagenzi be barimo baramurwanya ko yambaye mayojoni rumva Valensi ari kuje ntago bari kwiyemeza kugira ngo bamufashe kandi wambaye mayojoni urabona yaje imbere ataye Valensi ari bari mu kipe imwe araza arataka aragenda ku kandi abazi yuko afite mugenzi we Valensi afite mayojoni rumva nawe nta mahirwe nta mbese nta bushuta mufite ko yatsindira hano mu gihugu cy'u Rwanda ni nkaho Eyobe Mekten nawe ashaka kwitsindira ku gitike niko bimeze ntago mbese nta kumufasha nta kumufasha birimo none muraza kubigenza gute gasore muraza kubigenza gute rafata icyemezo mwebwe mufashe uyu musore Valensi cyangwa namwe murakomeza mushaka ibyanyu ubwo twategereza iby'Imana yaduteganyirije nta kundi nabikwabigenza ariko na Valensi ko mwizeye nawe ni umukinyi ukomeye ariko ndamwizeye ni umukinyi ukomeye nawe ntago yapfa kwirekura nubwo nyine abari guhatana